Mu gihe bamwe mu banyeshuri batangiye ibiruhuko by'amashuri kuva ku wa 3 Nyakanga 2026, abandi bakaba bagitegereje gukora ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza, icyiciro rusange n'ayisumbuye, ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma bwasabye urubyiruko gukoresha neza iki gihe, birinda ibiyobyabwenge n'izindi ngeso mbi zishobora kwangiza ubuzima bwabo n'ejo hazaza habo. Umuyobozi w'akarere ka Ngoma, Niyonagira Nathalie, yavuze ko ubuyobozi bw'akarere ku bufatanye na Minisiteri y'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi bwateguye gahunda zigamije gufasha urubyiruko gukoresha neza ibiruhuko binyuze mu mikino, imyidagaduro n'ibikorwa by'ubuhanzi. Yasobanuye ko gahunda izwi nka Youth in Holiday izatangirira mu mirenge yose y'akarere nyuma y'uko abanyeshuri barangije ibizamini bya leta, aho bazahabwa umwanya wo kwidagadura no guteza imbere impano zabo aho kwisanga mu bikorwa bishobora kubangiriza ubuzima. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma kandi bugaragaza ko urubyiruko rukwiye kwirinda abantu barushora mu biyobyabwenge no mu yindi myitwarire mibi, ahubwo rugahitamo ibikorwa bibafasha kwiyubaka no kwiteza imbere. Bwasabye urubyiruko kwitabira ibikorwa by'imikino, ubuhanzi n'ikinamico, bikabarinda kugwa mu bishuko by'abashaka kurwangiriza ubuzima. Meya Niyonagira yanahamagariye ababyeyi kudatererana abana babo muri ibi biruhuko, abasaba gukomeza kubakurikirana no kuganira nabo ku buzima bwabo bwa buri munsi. Yavuze ko ari ngombwa ko ababyeyi bamenya aho abana babo bajya, aho bagendana nabo ndetse n'inkomoko y'ibyo batunze, kugira ngo babashe kubarinda kugwa mu bishuko by'ababashukisha amafaranga cyangwa ibindi byiza by'igihe gito. Yagaragaje ko kugirana ibiganiro n'abana no kubaba hafi ari imwe mu nzira zikomeye zo kubarinda kujya gushakisha ibisubizo by'ibibazo bafite mu bantu bashobora kubangiriza ubuzima. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma buvuga ko gahunda zateguriwe urubyiruko muri ibi biruhuko zigamije kubafasha gukoresha neza igihe, guteza imbere impano bafite no kubarinda imyitwarire ishobora kubangamira ejo habo hazaza. Bunasaba ababyeyi gukomeza kugira uruhare rugaragara mu burere bw'abana babo, cyane cyane muri iki gihe cy'ibiruhuko.